Zaburi ya 18. Zaburi iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi, umugaragu w'Uwiteka. Wabwiye Uwiteka amagambo y'iyi ndirimbo umunsi Uwiteka yamukirije amaboko y'abanzi be n'aya Sawuli. Ati: ndagukunda, ni wowe imbaraga zanjye. Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye. Niwe nzahungiraho. Niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire. Nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. Ingoyi z'urupfu zarangose, imyuzure yo kurimbuka yanteye ubwoba. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye. Yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo natakiye imbere yayo biyinjira mu matwi. Maze isi iratigita, ihinda umushyitsi. Imfatiro z'imisozi nazo ziranyeganyega, zitigiswa n'uburakari bwayo. Umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo uratwika, havamo n'amakara yaka. Imanura ijuru iramanuka, umwijima w'icuraburundi wari munsi y'ibirenge byayo. Igaruka ihetswe na kerubi, igurukishwa vuba n'amababa y'umuyaga. Umwijima iwugira ubwihisho kuba ihema ryayo riyigose. Umwijima ubiremeshwa amazi, ibicu bikomeye byo mu ijuru. Ubwiza burabagirana buri imbere yayo, bituma ibicu byayo bikomeye bigenda, hakagwa urubura n'amakara yaka. Kandi Uwiteka ahindishiriza inkuba mu ijuru. Isumba byose avuga ijwi rye, hagwa urubura n'amakara yaka. Arasa imyambi ye, atatanya abanzi banjye. Niyo mirabyo myinshi irabirukana. Maze ubutaka bwo hasi y'amazi buraboneka, imfatiro z'isi ziratwikururwa. Kubwo guhana kwa Uwiteka, kubw'inkubi y'umwuka uva mu mazuru yawe. Ari mu ijuru arambura ukuboko, aramfata ankura mu mazi y'isanzure. Ankiza umwanzi wanjye ukomeye, n'abanyangaga kuko bandushaga amaboko. Bari bantanze imbere ku munsi w'amakuba yanjye, ariko Uwiteka Imana niwe wambereye ubwishingikirizo. Abinkuramo, anshyira ahantu hagari. Yankirije uko yanyishimiraga. Uwiteka yangororeye ibikwiriye gukiranuka kwanjye, nk'uko amaboko yanjye atanduye niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uwiteka, kandi nakoze icyaha, ntakoze icyaha cyo kureka Imana yanjye. Kuko amateka yayo yose ari imbere yanjye, kandi amategeko yayo ntayakuye imbere yanjye. Kandi nabanaga nayo ntungana, nirinze gukiranirwa kwanjye. Nicyo cyatumye Uwiteka nyitura ibikwiriye gukiranuka kwanjye, ibikwiriye kutandura kw'amaboko yanjye mu maso ye. Ku munyembabazi uziyerekana nk'umunyembabazi, kutunganye uziyerekana nk'utunganye, kutanduye uziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye. Kuko uzakiza abacishijwe bugufi, ariko amaso yibona uzayasubiza hasi. Ni wowe ukongeza itabaza ryanjye, Uwiteka Mana yanjye. Ni wowe umurikira umwijima wanjye. Kuko ari wowe umpa gutera umutwe w'ababisha, kandi ari Imana yanjye impa gusimbuka inkike z'igihome. Inzira y'Imana itungana rwose, ijambo ry'Uwiteka ryaravugutiwe, ni ingabo ikingira abamuhungiraho bose. Ninde Mana atari Uwiteka? Ninde gitare kitari Imana yacu? Niyo Mana inkenyeje imbaraga, itunganya inzira zanjye. Niyo ihindura ibirenge byanjye nk'iby'imparakazi, impagarika ku misozi yanjye. Igisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. Kandi
wampaye ingabo inkingira ariyo gakiza kawe, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira, ubugwaneza bwawe bwanteye ikuzo. Intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyereye. Nirukanye ababisha banjye mbageraho, sinagaruka batarimbutse. Narabamenaguye ntibabasha kubyuka, kandi baguye munsi y'ibirenge byanjye. Kuko wankinyereje imbaraga kurwana, abampagurukiye bakantera warabangomoreye. Watumye ababisha banjye bampa ibitugu kugira ngo ndimbure abanyanga. Baratakambye ntihagira ubakiza, batakiye Uwiteka ntiyabasubiza. Maze mbasya nk'umukungugu utumurwa n'umuyaga, baribata nk'ibyondo byo mu nzira. Wankijije imirwano y'abantu, wangize umutware w'amahanga, ishyanga ntigeze kumenya ryarankoreye. Bumvise inkuru yanjye, uwo mwanya baranyoboka, abanyamahanga barangomokeye baranshyeshya. Abanyamahanga babaye imihonge, bava mu bihome byabo bahinda umushyitsi. Uwiteka ahoraho, gitare cyanjye gihimbazwa, Imana y'agakiza kanjye ishyirwe hejuru. Niyo Mana imporera, ikangomorera amahanga nkayatwara. Inkiza ababisha banjye, ni koko unshyira hejuru y'abampagurukira, unkiza umunyarugomo. Nicyo gituma Uwiteka nzagushima mu mahanga, ndirimba ishimwe ryawe ry'izina ryawe. Aha umwami yimitse agakiza gakomeye, agirira imbabazi uwo yasize. Ni Dawidi n'urubyaro rwe iteka ryose. Amen.